Yehe zirahana we dukumbura w'inka zaharaye zirabira n'inyana zazo nahore hurara nahore wararaye nanone ngw'inka yacu ni umukara runyahagira nduru ni umukara inyamibwa mu bakobwa izirushe ngo iyo ururamba ruteye yose ebyiri nahore urara nahore wararaye nanone na ngo nujya kuvuga inka ngo ubanze impinyura ya Rwanda nahore urara nahore wararaye nanone na inka yacu ni umukara runyahagira nduru ni umukara nyamibwa mu bakobwa izirushemo iyo ururamba ruteye yose ebyiri naho rero. Ahubwo rero amahoro bene Imana muraho ariko naje rubangukana bigurwa rutigimbwa ubukombe butari ingimba gati gaturi ku muriro karutica umugambi yemeje guhiga nkesa igikanu cy'imfizi. Naje rukoye rw'inkwaya rusakara n'inkubito nyiringoma ndicumu ricumbikira abacumbitsi. Yeee naje inyamibwa y'ubupfundu ugendanira mu kwijanja bagita rudatinya mwene ntabwo barugegana ingoma ndi umurongo wananiye abanzi. Ubwo bantera igihumbi babaja ko bisunga imbere nindakwica ntakurashe ndakegera nkajya n'icoro ry'ingabo mu byano kariyamira. Abasigaye bati umusore ni igikaka, bati ni wo kuduhabya, bati mumuharire kuduhabya, maze nanjye ndabahabya. Ndaje rero kubana Pacifique wa Nsengimana wa Ruberanida rwa Rwatambuga iwacu ni mu bufundu mu mfura zifungura ubundi harya by'isi n'ibisamagwe murabizi ndamutswa rubabukana bigwi twataramye muri we. Ariko ndabakeje ngira ngo murabona ko nje nashananishije nizihiwe ninje ngira nti nujya kuvuga inka ubanza iriya wumvise navuze ngira ni inka yacu ni umukara runyagira nduru yacu nayo ni umukara ariko nanone ikaba inyamibwa. Yego niruramba ruteye rero ngo yonsa ebyiri. Ndabakeje ngira ngo mwayibonye iyi ni yashyimbo yanjye nkunda kubabwira ni iyi ni ya ngondo nagorowe na Gihanga wahanze u Rwanda agahanga inka n'ingoma nayikuye mu mpinga y'umusozi wa Nyakayaga. Bene abahungu bene Nyirindekwe barayibonye maze bakimara kuyibona ubwo mbarusha amaguru ndayibatanga nkagira nti iyi ngiyi ntabwo ari cya kinyabazungu nawe ubwo ni intwari itwara amashyi y'ubufundu. Murakagira Imana. Ndaje ngo dutarame, ndaje ngo tubane mu mahamba ndetse tubane no mu mazina y'inka. Murahari? Murakagira Imana. Si ishi gwino rugamba ishi gwino maragahinda. Yeee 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 ngabo wengwa oyanze kwamukira mukisanga ngo ingoni itayikora amabere ikaramuka yabaye injonga nanjye nduraho juru rya birori nimbekana kari kurengarenga ku ijuru rya Kamonyi nturandinde mama nturandinde dushora n'inka kuko abatazigira namenye ko bashora amagambo ngabo wengwa. Ngwino nkubwirinde ko ni ingenzi zikanze urukwavu ntibyazibuza gutora no kwangishira. Ngwino nkubwire izacu we ng'umwami yageze mu fundi impundu zirahavugira arambagira impinga ya Nyakayaga zivuga urwunge kwa Nsengimana Sebahira aragiye ubuhogo kabiri ryatumira impeta ntirwatambuga we urakora nyaba munsi y'umusozi wa Nyakayaga rubangukana bigwa rezihiwe ishi. Ngwerega mwana wa mama kandi wa mabuja singuhunga ahubwo ndakwegera ntuzanahirize nyirankuku y'umukuyenge umukobwa wayinyoye nimushimirwa nkuyo ngo babajije umwiza baturaho neza muziranenge nguziriki kandi nkazakuziririza nterega nzira inkumi y'amabinga nkazira umukobwa ucunda acanye ibikoyi hashira umwanya akajya kwenyegeza amata ariko ubu ninzindaro ngabo wengwa. Umwana wa mama kandi wa mabuja uzamuntahiriza aranyizihiye, urwuri rukikije ibirambo. Nini bwombo nimara agahinda imanutse inyakayaga, ivuye kurisha inyovu mama igiye gushoka mu rogena. Ni mama inka wengwa ishi mpamagare zikamirwa abana zikabarinda uburwayi, mpamagare zikamirwa abakecuru izo zibarinda umunkanyari, mpamagare zikamirwa abasore izo zibarinda ubugwari, mpamagare zikamirwa abagabo kandi nanone burya ngo nta mugabo ubinjajwa kirazira zirizihiwe. Mama inka wengwa ngwino nkubwire izacu we none mama Rugina, mpamagara igema intambara amacumu intwari zigeze mu gico, ubaraye bambarira bambeshya ngo ururamba rw'inka ruzaza rumara abashumba ku mariba. Narababwiye ntayiyehe nzarwahurira kure, nge nzarutegera kure, nzarutega ruhogo rw'inkima ndende inka y'umugongo muremure ukazazirasanira. Mu nka mamba nkunda amagaju, mufizi mama nge nkunda rusengo, niburya kuragirana n'ifizi bitera ubugabo, gutana n'ifizi bitera ubutwari. Nuzaza urebe rutangana amaboko igira umutana wayo umutako nkawukunda, ntidore ko yabyaye impanga zigasa ayi ishi. Ngo barayabambarira bambeshya ngo ururamba rw'inka ruzaza rumara abashumba ku mariba. Narababwiye ntayiyehe nzarwahurira kure, nge nzarutegera kure, nzarutega ruhogo rw'inkima ndende inka y'umugongo muremure ukazazirasanira ishi, maze nkazicutsa nzihamagara. Mbe Rugina rugema intambara amacumu intwari zigeze mu gico rwa manywa ya Rucuza, mbe manzi baririmba mu mihigo, mbe nka rutica umugambi, mbe mfizi ya mugumya, ubwo igera urwana umwaga umwimizi wigaruriye arushya ariyegamira. Kuyo usanga yagaragira akarengera nturujye kwiganira, arimarije ni umugabo azindutse ku mugorore, urwo rugendo ramukanyeruza kumugumira, asanga izi nyamugari zimaze kugaba amaboko ziri hejuru ya Ruzizi, zirugarira nyamayira, amabuga yahazimagiye agwa mu zoge hagati, n'inka za Rwanga guhunga zaraye mu mihigo ntirubuza guhumeka, iremera muhagarika itabahora muri mayo ko mukunda kujya impaka muragiye impera mihigo. None mugira mihare na miheha na nyamihana, muheruka inyambo z'urweza amahembe, ntiburya kwa rubera nindatwara nizo mu bufundu kuzigeza mu ruhando. Uwo muhungu wa Nsengimana nagiye kwihakanira nyirahira rubanda, ntirubimburiraga barwa rwatemugani barwango yishe mu nyingiri nukushaka nta mashashi y'amahwe. Umwami wacu abageze mu bufundu, impundu zongera kuhavugira, rambagira impinga nyakayaga, zivuga urwunge kwa Nsengimana, Sebahira aragiye ibihogo, kabiri ijya atumira impeta, Rwatambuga atinduka imuhira, umubyeyi ugaruje inkiko umuheto, atota bungera w'umusozi wa Nyakayaga, barimo Rubango kanabigwa imbambanyi cyane, ngo amashyo yose ateraniraho, isi irivugiza haza nyirazo, zirabyumva ntizatuza, begura inkike baziranda ku imbizi, n'imbibi zaseseyeho, n'isatana shebuja rw'impeta, rutamire mwihaguruka, yehe za nkuba z'ubuvunu ngaha zahagurutse zije kwambara inkoba zirimo Rugogo ya Rugomwa, irazigenda imbere ikaba shebuja wa Mariza, irusha uruganga zikubisonga, n'isati isumba urukerereza, igira murumuna wayo ruhimbaza, ishema irivana mu ishavu, na mwimirizi wayo ikumirira ubukana bwivanze n'umwaga, igahora ishenguza ibinega, ikagira icumu ryo n'impingane ryakabuje bene Ruberandinda. Nanjye ntinzagwa mu nka murakagira Imana, namwe muzagwaho. Ariko se muri aho ngaho rero ndabashimiye, izo ni inka z'iwacu, mukore like, subscribe, share ndetse na comment, turabakunda cyane.